Rayon Sports nibyabaye imyaka 5 byongiye kugaruka uyu munsi. Iyo myaka 5 ikipe ya Rayon Sports yajyaga gukina buri twe twigumire mu mikino cyane. Vestiaire twigumire kuri match. Vestiaire cyangwa se no muri tribune. Ubona president shagawe n'abandi bareyo benshi. Oya, ubundi twabyitangura aba president. President aba president ari kumwe na president. Aba president arukutwa yadukina dutsinda APR mu mahoro. Igitego kimwe cya Michael Sarpong. Habaye ikibazo cyuko aba president bari benshi. Aba president bari benshi ku buryo VIP yuzuye aba president. Ukajyure ukavuga tse ndamenya uyu ari nde nicaza ha buri Claude Moyo n'Imana ni habera specialist. Ibyo binarabizi cyane. Akabazi n'uburyo baganiriza ku buryo VIP itaba bana no. Ibaze ko VIP inyamirambo ari no. Ariko aba president bo mu bareyo. Hari giye buzura VIP bonyine. Ibibazo bya COVID. Ibibazo bya mikoro mu muryango. Yego. Nibindi bibazo byagiye bikuriraho ngaho. Byarabaye ariko baravuga ati harabaye ntihaka kandi bakavuga bati nta sheni dacika si ya slang yanyu mujye muvuga y'imihanda ibyo bintu byose byabaye byatumye ujya ubona abayobozi ba Rayon Sports bamwe abandi ntubabone byarangiye. Nje rero ndagusaba ikintu kimwe saba twitse kuri match ya Kiyovu iteguro yayo ya Kiyovu ubwo na ya Kiyovu na Rayon Sports iyo muri weekend ya Kiyovu na re shaka kwiguhaho cyangwa Rayon na Kiyovu ya Rayon Sports na Kiyovu Sports okay ndashaka kwiguhaho uburyo abo bagabo ubona nababonye nababonye nti wabakuyehe nabakuyehe ejo nabikubwiyeho niba uri kureba titre y'ikiganiro iravuga ngo ikiganiro na bayoboye Rayon Sports ikiganiro twagiranye na Muvunyi Paul twagiranye na Munyakazi Sadat ndetse na Dr. Claude Emile Rwagacondo ntago abantu bamubonye ku mafoto twa sharinze kuri social media zacu ariko nawarahari cyane icyambere reka mbanze nkubwire utina babonye nde icyambere aba bayobozi bahoze bayobora Rayon Sports mu bihe bitandukanye baricaye baravuga bati ubu koko na Juvenal na Juvenal na washake kwipima ku ikipe yacu kweri baravuga bati haviwezekani kwa lugha ya Kiswahili sanifu tunasema haviwezekani urumva bavuze bati baganiriye na president Roger barimo barakorana cyane mu gufasha ikipe kubaho tumaze iminsi tubibabwira ko hari akazi gakomeye karimo gakorwa kugira ngo ubuyobozi buhari bw'ikipe bukomeze busunika iminsi nibyo kuzategura inteko rusange igihe cyabyo nikigera tuzabiganiraho ariko match tube tuzitsinda byibura meanwhile baravuga ngo in the meantime cyangwa se mu gifaransa bakavuga ngo entre temps bishyize hamwe baravuga bati iki turaje ishinga iki tureba no kubona Rayon Sports flying high like a bird in the sky irimo iguruka nk'akanyamanza cyangwa akanyoni kera kari mu kirere itsinda ibitego narakubwiye ngo 2017 twatwaye shampiyona match 8 muri 34 dutsinda 4 warabirijyaga ahubwo icyari cyabaga ari ikibazo cyo kwibaza ngo ni 4 kuri bingahe se ni 4 kimwe ni 4 kubusa kandi iyo sezo turimo turavuga matches zirindwi Rayon Sports yikoze nka unbeaten run champion irimo iratangira kwinjizwa igitego cyo cyari ikibazo wibaza ngo kizinjira mu ryari ubwo turimo turibukiranya ko naza arega ibi bintu tubibayemo za 2023-2024 ntabwo championa rwa Gacondo ari president nabwo nabaga nguruka cyane tagira ngo urumva nabandi baricaye bishyira hamwe bavuga bati
ikiduhuza no muryango wacu narabikubwiye ngo bakita ngo nakantu kacu akantu kacu kaduhuza kagomba kutushyira hamwe tukabana babwira president Roger uri in charge uyoboye Rayon Sport uyu munsi bati turashaka kukuba hafi tugakorana yego president Roger ejo arabimbwira nanjye ubimbwiraho kandi ndabikubwira president Roger arambwiye ati ariko umuntu ntadukore mu jisho abasaza yacokoje ko bahari meze bite ejo nigira mu myitozo muri sport ya Japan ya ikipe kwicongera ruhago ikipe nkinamo ya association sportive association des journalistes sportifs au Rwanda AG Sport mu mpini dukorera imyitozo hariya ku Kicukiro giye kubona mbona simu irakubise umwe muri aba bayobozi aramamagaye akaba ari umuntu twaheruka kuvugana nko mu myaka nk'ine ishize cyangwa itanu nk'uko wabivugaga ariko akaba ari umuvandimwe n'inshuti cyane arambwiye ati ntabwo utunguwe n'iyi call ntabwo ubugize nabaga ni meshanga sana president urumva ye aramaza turi he nabaga ndi mu rugo icyo gihe nsemubwiye ngo ndi mu rugo kubera gutungurwa no n'igihunga wayobewe nahuri nawe oya nari maze ahubwo navugaga nibyo ari byo byose iyo umuntu akubaje nguri abashaka kukubwira ngo tubonane kandi urumva uvuye muri sport ntabwo twabonana nambaye imyenda iyo mu kibuga ngasaba kwikoza mu rugo nkitera amazi nkashyiramo agashati gasa neza nkagatera ipasi nkamera neza arambaza ati wangiraho ryari nabwira ni mwisaha imwe ahantu twahuriye simpa kubwira ntacyo bintwaye ariko ni ishusho ndi kubona nahakeka icyabaye nahise nyanyagira yego nikozayo aho hantu aho narahageze n'abantu bo kuri za reception n'abasekirite n'abakina abantu baho hantu bose bahita bavuga ati ibyo aribyo byose uje kureba ba president bambwiye ngo ba president aravuga se ba president bahe ugiye navuge n'umu president umwe ariko sinamenya wagwana bampa umwana w'umukobwa mwiza arakuyobora arantwara n'ahantu ushobora kugenda mu kinyarwanda kiza baravuga ngo arandongora uwo mwana yarakurongoye oya kurongora mbese ntibarongora inkara zigiye oya nibyo nawe iyo umuntu akurongoye abakuyoboye yarahakuyoboye abarundi nibo bavuga ngo abarongozi bashaka kuvuga abayobozi no mu kinyarwanda turabigira yarambwiye ati imbere nkwereke kuva ku muryango aho bagusakira ujyaho abo ba perezida bari bari nahantu ushobora kugenda iminota itanu uca mu turu tumeze nk'udushyamba hagati y'ako kayira urimo unyuramo k'amabuye mbona utuntu tw'utwapa akayaga keza cyane nako kakunyuraho ubwo nuri nk'abasi se tugiye ariko abantu akaba atari ubwa mbere mpageze narahagenze imyaka myinshi barambwira bati bari hariya hafi yo kuri pisine nkajya nshaka kubwira uwo mukobwa nti ndahazi nakwigezayo ariko kubera ukuntu yari mwiza gumya undongore aho hantu kubera ukuntu bahavuguruye cyane ahubwo navuze ni wasanga na pisine barayimuye si urumva imyaka maze ntahagera mpageze mbona koko abareyo nibwo twaza aho ku ijuru rya Kamonyi mbona koko ubaya ubwela uranabaza uti ntabwo bamwumva mufite nta kintu nabajije ahubwo barambwiye ati ntabwo utunguwe uri yumvute ako rero nubwo baguhamagaye wenyine wari buhamagare n'umuvandimwe mukajyana ariko ntacyo byarihuse cyane ku buryo ntacyo ubona uburyo bwo gupanga none se urumva nari nzi njyanywe n'iki ako ku mugana ubwo yari umuntu umwe waguhamagaye ntabwo wari uzi gahunda urumva icyo gitekerezo nanjye nakigize utagira ngo oya ntacyo akigize mbonye ari sawa mpamagare nyuma oya mbona birimo biri biragorana oya urumva turicara turaganira baradushimira cyane abakozi ba Rayon Sport uburyo dukora uburyo
n'uburyo dukoze muri aya mezi ariva nawe baragushimira cyane nawe baragushimira ntugire ngo ko muri ibi bihe aho ikipe rifite namakuru menshi harimo natari meza ivugwaho bavuga bati turabashimira cyane uburyo mu bikoze bananshimirira cyane abantu bitwa ba Roger abantu bitwa ba Olivier batuyoboye iki gihe banshimirira cyane abandi dukorana ba Adrien nabandi bari abantu bose ubona bo kubiro bo ku office ya nakazi gakomeye abitwa ba Patrick namenye bakoze bose tafuga ni murakoze baramubwiye se urafata iki na tere akajisho kubyo bafataga tafuga ni mumpa amazi ya virunga natinye gufata kalaga uko nabonaga nabo batari kugafata tafuga ni iyi nama ishobora kuba ari inama iremereye ahubwo naza kugafata nyuma nishimira iyi image mbonye n'amaso yanjye kintu cya mbere bambajije ni ukumenya Kiyovu imeze ite iyi Kiyovu turimo twitegura uzi kwa kuntu umuntu akubwira ati nk'umwana wacu dukurikiranira iby'umupira twitega iki ndabasobanurira ndabwira ni Kiyovu Sport ni ikipe ifite ibibazo ibibazo by'imiyoborere ibibazo bya mikoro ibyo byose ni bisanzwe mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ariko icyo siyo kibazo gikomeye ifite ubu yarahagaritswe ntabwo yemerewe kugura abakinnyi muri system ntabwo yemerewe kwandikisha abakinnyi muri system za FIFA kubera ko yagiye hanwa kenshi ubu barambwiye bati se ntabwo bakwishyura ngo wenda dushiduke bishyuye cyangwa tunabagurize dusange oya ntabwo byo byabirimo dusange intwaro zabonetse tutabizi ndabwiye ibihano bafite ntabwo ari byo kutishyura barishyuye ahubwo kuko iyo ugize amadeni menshi hari ukuntu FIFA igereye ikavuga ati turakubaninze wenda transfer window ebyiri ntabwo yemerewe kugura nicyo kibazo Kiyovu ifite ntabwo ifite umubare munini w'abakinnyi b'aba senior ariko ikipe yabiruzuye kuko ifite aba junior bongiyemo kuri situation y'amanota Kiyovu Sport ifite iri ku mwanya wa nyuma nk'uko mubyumva ifite amanota atatu yabonye ku munsi wa mbere wa shampiyona ariko imikino ikurikiyeho yagiye ibigora bagiye batsindwa ibitego byinshi za Police zabatsinze bine Marine zabatsinze bine umwe muri bo arambwiye ati hafe garukiraho hari igihe umuntu agusamiraho yego birasaba kwitonda noneho kubimeze gutyo biraduha icyizere ko twanayitsinda ariko biradusaba kwitonda ngo hatazamo overconfidence bampaye urugero barambwiye ati ejo bundi Djibouti itungura Amavubi muri stade Amahoro ntibyatewe na overconfidence uko twateguraga Kiyovu irimo Tambwe Patio Diouf 2004 uko twateguye Kiyovu yaguze abakinnyi bose ba Atraco uriya Kiyovu igeze kugura abakinnyi bose ba Atraco 2011 abitwa ba Jabiri bari bavuye muri Atraco abitwa ba Bamuma Bercy Kiyovu yaragiye urutare ibikipe ikomeye cyane yarangije faze ya mbere ubwo Atraco yari iskwenyutse icyo gihe Kiyovu yaborwaga niwo bitaga Gasama Gera Benjamin super urumva uko twayiteguraga tuvuga tuti birakomeye uko niko tugiye kuyitegura yewe banambwiye bati ikipe turayisura vuba muzee Emile Claude Rwagacondo dokiteri yambwiye ati njye nari mfite gahunda zo kujya mu kazi kanjye akorera muri West Africa muri bihugu bya za Senegal Mali Cote d'Ivoire ariko akore agira ibiro muri Cote d'Ivoire arambwiye ati ntabwo nagenda ntarebye imanje turi muri match ya Kiyovu Sport izakirwamo na Rayon cyane ndaje nkibutse kugura itike yawe cyane Perezida Munyakazi Sadat arambwira ati iyi Kiyovu duheruka kuyitsinda mpari ngomba kugarukana izo ntege ngomba kuyirasa Perezida Muvunyi umva ba Perezida nabonye bari kumwe Perezida Muvunyi arambwiye ati ariko ubundi iyo Kiyovu
nta kuntu tutayitsinda ahubwo tukanayinyagira. Turimo dutebya turavuga tuti bya bimeze ngo kuyimanura avuga ati oya izagwe kubandi twebwe ntabwo tugiye kuyimanura twayimanuye 2017 ubu ngo tura ngo turayibabazamo gakeya kuko irabigifite icyizere cyo kuzakina irwana no kutamanuka twe turayitsinda twibonera amanota yacu ibyo byo twe turi kubona amanota yacu bigirimo ntabwo tureba nibazavuge ko twebwe twayimanuye hanyuma ntabwo yari kose mwaritse ko hari umuntu wabacokoje mukamunsubiriza baravuga bahagurukiye rimwe bavuga bati icyo gitekerezo utanze ni inyamibwa yego reka dufate iminota mike tubumve tubumvire rimwe bose yego turabanza twumve Perezida Muvunyi na Sadat twuze duhite dukurikiza no kumva Perezida Dr. Claude Emile Rwagacondo hanyuma tugaruke dukora izindi comment none twibaza ngo mu nzove bimeze bite okay reka ariko tubigenza sibyo tubumvire rimwe hanga muri Rayon Time turi kumwe n'abayobozi bayoboye Rayon Sport mu bihe bitandukanye President Paul Muvunyi tugwaye ikaze murakoze cyane nawe President Sadat tugwaye ikaze murakoze cyane hari abakunzi ba Rayon Sport benshi bashobora kubibona nk'igitangaza kuba mwicaranye kuba muri kumwe kuki muri kumwe turi kumwe kuko turabareye turi kumwe kuko dufite umugambi wo gukora Rayon Sport ya yindi n'ubundi abantu bari bazi muri buka perezida Muvunyi ari perezida dutwara igikombe babonaga ukuntu twamanukaga imisozi tukazamuka iyindi utugoma tunihira ibyishimo byatashye u Rwanda rwose abareba bose bishimye turi kumwe rero kugira ngo ibyo byishimo bigaruke Perezida Muvunyi hari abashobora kuvuga bati mwagiranye ibibazo Perezida Muvunyi na Sadat burya hari n'abadatinya kuvuga ngo aba Muvunyi n'aba Sadat uyu munsi ni iki cyabaye itandukaniro ibyo bintu byari biriho byahindutse bimeze bite ntaba Muvunyi ntaba Sadat hari abariyo niyo message hari ubundi tukongera tugatsinda iyo tubyina murera ntabakanaka tuba twese turabariyo ibyo dukumbuye turagira ngo twongere turirimbe murera tubyine murera Rayon Sport ni yayindi tumenyereye ni yayindi yatwaye igikombe tukizamura tukishima ni yayindi yasohotse ikazenguruka Afurika iri kumwe na Perezida Muvunyi ikazenguruka Afurika yose uhereye mu bihugu by'abaturanyi ukajya mu majyepfo ya Afurika ukajya mu majyaruguru ya Afurika ni ya Rayon Sport ikubita numvise umuntu umwe wagarutse ngo ababwire ngo abarire yuko hari ngo kubera amacyo kuwa gatatu yakuwa Perezida Muvunyi uyu muntu ntitwamuha mesaje ngo ahubwo twitegure nk'abarere twitegure nk'abanyabikombe kugira ngo bakwereke uko ibikombe koko bitegurwa kandi bijyanwa kiyovu rero ni wowe uhereweho niyo avuga reka ngiye mubabwire ni Perezida Juvenal yavuze ati abo basaza bareye numvise ngo bagarutse mubabwire ko bagiye kubabara kuko natwe abasaza ba Kiyovu twagarutse murabivuga iki Kiyovu baratuzi ntabwo tuje kwibabaza nk'uburyo twayibabaje igomba kujya urahinduka mu gice cya kabiri Kiyovu tuzayibabaza gahoro kuko twaratabaranye turaziranye tumaranye igihe ariko turiteguye Perezida Sadat ikipe ya Kiyovu Sport iri mu bihe bitari byiza ushobora gutekereza ko yoroshye ariko hakaba n'abandi bavuga bati derby bari derby mu buryo iyo abantu babonye ba perezida bagurica muri kumwe bahita bavuga ati financial support gushyigikira ikipe mu buryo bw'amafaranga mu birimo ibyo ni byo byaturanze kuva kera nta Rayon Sport itagira ka prime ku bakinnyi ka prime kuri staff kakabankuraje kakabatera ingufu zidasanzwe kugira ngo baduhe ibyishimo bihebuje njye na Perezida Muvunyi rwose twabitekerejeho kandi neza abasore badushimishe dukore natwe ku makofi tubashimishe uko bikwiriye
ibyo ngibyo ni byane na president Mbonyi ariko kandi nabari muri rusange babazi dukore tuve hirya no hino mu Rwanda hose dukore mu mifuka yacu dushimisha aba basore dukanda akanyenyeri nibaze barebe imace nibaze stade dukubite twuzure kandi tuzajyamo turi aba mbere muzaba muhari mwembi ijana ku ijana nk'uko mwicaranye muzaba muhari twese n'abandi benshi musanze tuwa bwacyari hano ubwo twagiraga imigambi yo kururiya munsi murakoze cyane Perezida Rwagacondo wabaye mu buyobozi bwa Rayon Sport over the years imyaka myinshi uyu munsi uri Kigali yewe kandi Rayon Sport ntijya kure yawe ifite match ikomeye Perezida iracyana Kiyovu Sport imyaka ufite bivuga ko ibikwemera ko warahanganye na Kiyovu kiri muto iyi match urayibona ute Ni rwose ndamubwire ko Kiyovu twahanganye kuva kera biranshimishije ko umupira uzahamari ariko no kuba mu bantu Perezida ashobora kuba bategura gutsinda Kiyovu batsindaga Kiyovu irabizi ntabwo bamenyeshe ko tuyiteguye kandi tuzayitsinda hari icyo bisaba hari igihe bisaba inkunga y'amafaranga igihe bisaba inkunga y'ibitekerezo inkunga ya motivation muri iteguye kwitanga cyane nk'uko twateguye match muzi ko tumaze gutegura match zirenga eshatu ko twatsinze dufite amanota icyenda ntabwo Kiyovu rwose ni toto tuzayirangiza ariko nanone hari umwe mu bahoze bayiyobora witwa Mvukiye Juvenal yavuze ati abo basaze ngo bongeye kwishyira hamwe ati nanjye ndagarutse muri Kiyovu ndabarasa bahari uramubwira iki Juvenal yeye yayoboye Kiyovu anakiri mu buyobozi cyane ariko naramwumvaga naramubonye rwose amenye ko abo yita basaza hari n'abajene bahari tuzamutsinda ahazaza Rayon Sport habaye heza kuko ibisubizo bivuye mu bareyo kandi ni ibisubizo birambye igisubizo twawe ni igisubizo kirambye icya mbere ni ukubona ubumwe bw'abareyo buhari icyo kintu navuga icya kabiri rero ni ugushyira hamwe kugira ngo tugire umushinga muremure kandi tumaze iminsi dukoraho tuganiraho twese kuba twahurijeho twese rero icyo dusaba abareyo ni ukuza kwitabira gushyigikira ikipe yabo ku mupira wa Kiyovu twavuze ndumva ngize ubwoba nanjye nuko mfite ubwoba je namaso yanjye kuva aho nziye muri reyo nk'umukozi ibintu nzabona kuri uyu wa gatandatu nibwo bwa mbere ngiye kubibona ni inshuro ya kabiri ndi gukorera muri aba perezida hari umuntu watubwiye ngo iyo Kiyovu Sport ni toto ubaya ubwela abareyo nibwo twaza bro abareyo nibwo twaza turashimira abantu badukurikiye batwereka ko badukurikiye kubera ko wampaye cyane ndakwemera rwose urumva iki gitekerezo ni ibitekerezo ariko kabisa duha umwanya abareyo kuko birakenewe twibutsa abantu iki urasabwa iki kugira ngo hamwe n'aba ba perezida wumvise n'abagenzi babo aba tuzagenda twumva n'abandi sene nabikubwiye iki ni cyumweru cy'amace cyabo iki ni cyumweru twahariye mace ya Rayon Sport na Kiyovu twebwe tubanze tubwira abareyo ngo barasabwa iki ngiyi match bayirebe icya mbere urasabwa kuba ufite inote y'ibihumbi bitatu niba ugiye kugura itike aka kanya kuko nurindira ko bigeza ku munsi wo ku wa gatandatu itike iri kuba hafi kabiri ubu ndimo ndagusaba kugura itike ya match ya Rayon Sport na Kiyovu kuko ahasanzwe turimo turahishyuza ibihumbi bitatu ubu
aha twikiriye ni note y'ibihumbi 5 VIP iri ku note y'ibihumbi 10 VIP ni note y'ibihumbi 20 iyo ubanza zamaze no gushiramo wari sigayemo ya VIP kweli ejo no twazaza twigira mu mibare ya VIP nta ubu ngubu ni bagure kuko nibatagura kare twababwiye ngo abapresida VIP ubu umuntu utarayiguze mbere ubu yabakiyibona abapresida bagiye kuzigurira bo bwabo nabonye groupe ariko nanjye ubwira abapresida bangurira itike ya VIP hari groupe nabonye haragashinga namaze kuzana nguciye mu ijambo gato ubu ni mishinga ko gusetsa abakire eh ubu nanjye bangurira itike ya VIP ndabafite inshingano zo kubasetsa Umva ngusobanurire sobanurira hari groupe na tere hakajisho ihuriramo ba aba bayobozi bose Asadate Amuvunyi bagacinya barwa gacondo bafuraha Jean Marie Vianney abitwa ba Tadeo ba Prosperi ba Kelly Abraham ba Ndagishimana Emmanuel aba bayobozi bose ubwo mvuze bake muri benshi ubwo abo bayobozi bose nibagura VIP ubwo urumva hari icyo uribura muremo udukurikiye ni utarimo uyigura kakanya bayigura gute ibutsa abantu kanda akanyenyeri 9 3 9 ugashyira kandi kanyenyeri shiraho 3 shiraho kandi kanyenyeri shiraho 1 ngaho hitu shiraho urwego emeza kuguhamagara na hamagara nyine cyangwa kanda kuri yes ahubwo rero eh so guhamagara se no kugura no guhamagara shabiki wana furai sana 3 niho hari match ya Rayon Sport na ko bantu bashira ryo kuri 3 abo ngabo sha nabo rero nebazi gucuruza rwose kire kuri rimwe kire kuri rimwe utagura abantu gucururiza n'undi oya turaza kubasobanurira abavandimwe nta kibazo cyo birakwiye hanyuma rero guritice yawe hakirikare ikintu kindaje ishinga kuri uyu wa 3 kumugoroba eh imyitozo ya Rayon Sport ndegero sasaba Uyu munsi tuvuga nkumbuye kureba Fongany Ese Aziz Basane iyi nkuru ndayimugeza honte Umuntu wa mbere babwita Robertinho Robertinho ndakongorera Ubara bari kugushyira ku ruhande Mo manager Yeye akwishimi Quoi tu vois? Tu es mon manager. Allez, quoi ça? Et quand tu vois, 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 Nibu shaka ariko kuzabura n'aba president ukabaramutsa wakwigurira VIP cyane cyangwa ukagura VIP ari ukuntu unyuza muka ugahindukira ari inyuma ukikoza muri lounge bikahita bimera fresh sun kanongere nsubiriremo abantu code akanyenyeri 9 3 9 akanyenyeri 3 akanyenyeri 1 urwego kanongere mbisubiremo akanyenyeri 9 3 9 akanyenyeri 3 akanyenyeri 1 urwego sibyo katwakire telefone mujye kuri 3 niho hari match ya Rayon Sport na cyo oya hari aragafoto mbonye rebi foto icyo bita VIP yaba president ni yingi nakubwiraga rebo murongo wa mbere ariko ubwo hano hari umushu wanje hano zakora
nari ngiye kumuvuga none ibyo bintu bise muvugaho bitumye mbyihore ubwo imbereje mvuze winyuma aba president bari cyaranaga induru zikavuga allo yewe bize bite ngabo namahoro namahoro reka tubashimire ku makuru meza muduhaye yego ako ngabo azamba bari ukama nkogeza igitego cyawe nk'amasegonda 30 ogeza rubu bikora ubutaraje rubu bikore twika murakoze murakoze radio isango star kudumanyano kuri Kigali Press Stadium akomeje kuhera umukino ukomeye cyane w'ikipe ya Sport ikaba yakiriwe n'ikipe ya Kivu Sport mbere yuko tubaha 11 reka tubanze turebere Sport hari hagati mu kibuga atasiyo papre Rukundo Abdurahman tabaka pasqua muhira kate atasiyo murekeven Aziz Basane Kuranya Aziz atasiyo Aziz Basane Kamerune atasiyo mu Kamerune ni mube atameka kwa Faringanya Senegal epo mbere izo witwande Ndashimira Robert Merere hano mu murenge wa Ruha mu karere ka Bugesera wasiriye geze yangurira gati cyenda mushimira cyane noneho yes ubu tuvugana nanjye itike ya bitatu ndayikugurira urakoze cyane urakoze urugangura mwari mwahura rugangura rwose nabuze ukuntu twahura ariko ndamwemera nawe bona bari gari na nura mu bicira nzi kumwigana yamahinga reka tugushimire cyane niwe iyo muzazana ikigari uyu mukobwa ni hatari muraziranye kana kubwiye avuze ngo wamuguriye itike namenye ari uwe icyo gitike ko nazaye abantu benshi ubwo aze kunyandikira kuri nimero yanjye shaka bise kuko ndumva narimwe kuri nimero yanjye aze kunyandikira ambwire ngo ni runaka uwo muntu wo kuruhuwa kabisa iyo akunazi kwigana abantu ni atari hanyuma rero reka tubashimire hanyuma tuzongere ku munsi wejo turi muri gahunda yo kubaha amakuru uratugira mu nzove utubwire uko bimeze sibyo ndajyayo ejo ugomba kuzudufitiye amakuru yose gusa cyo nababwira nuko abakinyi bacu bose baragarutse ubwo impamvu tutatinze kuri ibyo bintu abakinyi bacu bose baragarutse Mable yaragarutse Bale yaragarutse Messi Petit Messi yaragarutse abakinyi bo Omar Nyingi yaragarutse abakinyi bose bari bafite ibyo bibazo